Umugore akubite mama ubyara. Uretse nze barwana no gukinga inzugi gusa, ndarwifungurira, ariko nubwo rwananira. Makura, ese ko mbona hatanakinze? Makura, niko Makura, uri hehe? Uri hehe? Uraceceka, uracecetse rero. Ubuze wanyihisha mu rwage. Reka ndebe muri iki cyumba. Ari hehe? Uri hehe? Uri hehe? Uri hehe? Ariko ye, uri hehe? Makura, mu gikari se ko mbona nta n'inyoni itambara? Ariko ko mu gikari mbona nta n'inyoni itamba ko? Rebe muri ya nzu aryamamo we. Impaye n'urugi rurafunguye. Ese ko numva umwana narira? Umwana ko arimo arira? Makura, Makura, turi hehe? Uri hehe wa murozi we ushaka kunyicira mama? Uri hehe se? Ndebera se ahantu hose kune mayi umuntu, umwana aryamye ku buriri se wenyine. Makurata, ariko ubwo ntiyaba amanutse munsi? Azamanuka munsi y'urugo saa 1 z'ijoro ra? Reka ndeze ndebe no hepfo. Amayi nari nyereye isuku, nari nguye n'aha ngaha. Makurata, ariko se mwokabyaramo, uyu mugore aramutse abaye yagiye akantana kiriya cyana nakigira ni mwokabyaramo. Ariko reka nongere nsubire imuhira ndebe. Makura, Makurata, ariko mwokabyaramo, ko ibibazo bigwira abagabo, uru ruhinja ndarugirane, nirunavuga niruragira gute? Umuhungu wanjye nawe yasinziye ntabyuka. Ese ubwo yaba yagiye we hari icyo yigeze amubwira koko? Uyu mwana ndabigirane. Ese ubwo yaba yahungiye kwa mukecuru ari we barwanye koko? Apo ziba wa cyana we! Iki cyana ndakigirane mwokabyarana. Ziba kanyemo. Ariko se ubwo naho ndakomeza kubwira umwana naba atananyumva? Ubu ndabigirana, ariko nta kindi, reka nsimbukire kwa mukecuru. Gusa twaba twanyuranye ariko anitsindira. Reka nsimbukire kwa mukecuru, nibyangombwa nakomeza nshakishe. Makura, Makurata, ibyago bigwira abagabo kweri. Ubu koko reka mwana we, ziba, ziba, navuze ngo ziba. Ariko induru y'uyu mwana ndayikizwa n'iki mwakabyara? Iri joro si ubwo ndanarisinzira koko? Ariko mana yanjye. Ariko se iyi ngirwamugore noneho ndamenya ko yagiye none? Reba na cya cyana yakintereranye. Ceceka se, ceceka. Ubu ubundi ndamutwara nti none no munsi y'urugo nta hantu ntageze kweri mushakisha. Ariko se ubu agiye hehe ko noneho umuntu agusha? Noneho cyakoze n'iby'iwabo biri kugaruka, urabona muhita biba bituma asa. Mawe, mawe! Karame. Ese uyu mwana yacecetse? Niko uko ugenda aya masaha se ni amahorora? Ntagenda use, nakubwira iki Mbese noneho? Ubundi ako kantu ufite ni agaki ko numva urusaku ari rwinshi iwanjye? Uzanye ibiki noneho? Yangirwa mugore yantereranye wa mwana noneho. Narabivuze. Arimo ararira, nabuze n'ahantu mushyira. Narabivuze, noneho uburozi bwe bwakoze, usigaye ugendana n'ako gatindi kaka. None se yataye urugo, yataye urugo. Ubwo nari ndimo mvugane, wenda yaje kwihisha hano, wenda yaba yanamenye ko noneho ndi bumwice. Yataye urugo aragusiga aragenda. Cyangwa wasanga nyamara wabona ataragenda, ntabwo ariko yagiye gusa ntiyagiye None nko se- muri bya bintu byiwe, wasanga yagiye kuraguza aragaruka. None se ajya kuraguza aya masaha y'ijoro agasiga umwana? Si umurozi se? Kubona Ubwirwe atandukanye. n'iki? Wasanga abakurambere b'iwabo baramubwiye ko agomba kujya arogesha aya masaha. Ko mama nawe, none se kuko ubundi atatandukanaga n'aka kantu, buri kanya yabaga ari kumwe Ese wa nako, mugani ubu arimo ko yagasize? aririmbaho, ubu ko yamusize, ntiyabagiye no kwiyahuramo akabyara? Yiyahura yiyahuzwa n'icyo? Kariya kari Nyabingi. Aramutse Ntacyo aza. apfuye, uru mwana nazamukoze iki? Ubu namugirane ko? Reka nkubwire mwana wanjye, uramenye ubu utanzaniye ako gatindi hano iwanjye, dore mba mfite Oya, mama, byinshi. Wamfasha rwose ukamurera rwose. Umva Wamfasha nkubwire tukamurera. mwana wanjye, nareze wowe, ntago nkeneye kurera Ceceka. ako yaba ari Ceceka, Hirwa mwana. nakamukuje, ariko ako Ubu se mutereke hehe? Oya, wishyiraho ave winkirira mu ntebe, dore utazanduza. Ahubwo umva nkubwire, mva nkugire inama. Mbwira. Wabona yagiye kwa ka kagore k'inshoreke ngo ni ninde, yewe bakita nde? Uravuga Venansiya se? Uwo Wirirwa nguwo Bibiliya. wirirwa asakuriza abantu ngo ntibanga arasenga mama. Ariko siko uzi ko ibyo Wabona nyamara yagiye kwihishayo, dore ko bashorerana, birirwa bashoreranye nk'ihene zigiye gushaka ubwatsi. Oya, reka ahubwo sinirirwa nicara, reka ngendane umwana ndebe ko Jyana n'ako kantu. Ndebe ko Vanira mubona. aha, jyana. Isaa 1 z'ijoro rwose. Yenda ushobora kumubonayo rwose, ntugire ikibazo. Yego, ngaho rero ngawe dore. Sawa, ubwo urambwira uko byagenze. Mwana yanjye, ibibazo bigwira abagabo rwose. Naho ubundi- Hora hora, ceceka dore kigawe, ceceka waka. Ariko se mvuna muheto haranatera, ariko ndanahageze. Ariko ubu koko nk'umugore nk'ubu ngubu ninsanga ari hari ndabigenza ni koko ndamuniga na mama n'uyu Venansiya uhora aransenyeye. Ariko reka numve ko yemwe abaha, yemwe abaha. Ijwi ntabwo ry'umugabo, sinumva ari Yemwe abaha. Ariko si wa mwana wawe ugaceceka, wa mwana wawe ugaceceka, ubu ukomeze ubu siko nashyize ku rutugu nkazengurutsa, ubu uraceceka. Papa Hirwa. Yemwe ye. Papa Hirwa, wiriwe? Nirirwa. Ni Nirirwa amahoro. iki? Urabona ntari kugendana? Nasi iri joro noneho n'umwana ni amahoro? Amahoro iki? Ari hehe? Urambaza? Genda baza ari hehe. Urambaza? Wamuhishe hehe? Munyereke. Papa Hirwa, ni amahoro se ko urimo kumbaza umuntu ntazi n'ahari? Ndimo ndakubaza, mama Hirwa ari hehe? Mama- Uko byagenda kose ari hano. Mama Hirwa ntawe wigeze agera aho. Mbwira ahantu ari kuko ni Mama wowe Hirwa mumaze iminsi ntigeze agera aho. musheretse. Ariko si n'umwana noneho yahogoye, zana mugufashe. Byagenze bite se Umufashe, noneho? umwana wanjye, Byacitse ndekera mu rugo. umwana wanjye, mbwira. Ariko Satani Mama Hirwa kuva mu yabashoboye. gitondo, urumva, njye nageze mu rugo nsanga ntawe uhari. Wampaye umwana nkabanza nkamwica. Ariko uracakira iki ku mwana? Wakumvise ibyo ndi kukubwira? Njye ndimo nakubwira ko ari wowe uhishe umugore wanjye. Nta kuntu njye nabyumva. Njyewe nza nkasanga yataye umwana mu rugo, ndimo nashaka ahantu hose, narebye mu murima, Ariko mbise Papa ari kujya Hirwa, mu murima ari Papa amasaha Hirwa, ya nijoro. Mama Hirwa Ngiye rwose. kureba kwa mama nsanze ntawe uhari. Papa Hirwa. Nta wundi yaba ari kumwe nawe, ni hano. Ni ukuri Papa Hirwa, Mama Hirwa ntabwo yigeze agera hano, cyuko yamuheruka mu gitondo kare ambwira ngo agiye kugurisha ihene ajye kuvuza umwana. Papa Hirwa, uba Njye ntabwo mbyumva. Ni amahoro. Yego, mama, mwamwishe Ariko se noneho ndagira ne noneho waretse no kunsenyera? Ariko se ubu ndagira ne noneho? Ntabwo Papa Hirwa, mwamwishe watewe ibintu. n'ibiki? Watewe n'ibiki? Oya, ngendeka. Papa Hirwa ntawe wigeze agera ahangaha, ahubwo azana umwana muhoze Ntacyo uhoza. araza no gukuramo iyindi ndwara. Ndamwihoreza. None se Ariko Papa si Hirwa. ubundi yambabara akanaceceka. Kandi Papa Hirwa, nawe wisenyeye, ni ukuri uru rugo Wisenyeye. igihe nahereye mbabwira mugira inama, uvuga ngo mba naje kubasenyera. Papa Hirwa, wakoroheje ukubaka urugo rwawe. Ndoroshya se ndubaka urudahari? Ubu se umugore Ubu wamubujije amahoro, ubu yigendeye. Ajya hehe? Ahubwo zana umwana Wambwiye ngo dusigarane. wamubonye ryari? Wambwiraga ko wamubonye. Muheruka mu gitondo, Papa Hirwa, kandi ubwo yaciye ahangaha avuga ngo agiye gushakishira ikintu kiri butume avuza umwana, ambwira ngo agiye kugurisha ihene. Ariko Papa Ngo Hirwa, agiye kugurisha ihene? Wakwiyoroheje koko, wakwiyoroheje. Nze nkubwire. Papa Hirwa. Niba atari na hano, aho ari hose ndabimenya, ndanamufata tu. Papa Reka Hirwa, ngende. ahubwo mvira hano Kandi rwose. uransenya. Ahubwo mvira hano Uri rwose, umwe mu Papa bagore Hirwa. babi njyewe nzi muri aka Ariko gace. Papa Hirwa, wajya ureka Wansenya. kumbwira ko ndi umugore mubi igihe nabagiriye inama koko umuntu unasenga. Oya, rwose. Niyo waba usenga iki, sinzi ibyo Oya, gusenga. ahubwo papa Hirwa, mvuye hano. Ahubwo uwo mwana niwe umbabaje. Mvuye aha ngaha rwose, n'umutware wanjye adasanga wateje umutima mubi hano Ndagiye, hantu. ndagiye, ariko ndamutse ngarutse Oya, nkamenya ko genda ni ukuri. Ariko uwo mwana rwose wamunsigiye, uwo mwana wamunsigiye. Uruhinja rwacecetse. Ariko Mana, ubu koko uyu mwana none haraza kuba hati? Mama Hirwa niwe wamwitagaho. Reba uriya mugabo ntazi no gufata umwana. Ubu uyu mwana koko ntari buze gukuramo izindi ndwara? Mba ntabwo nabyihanganira ibintu rwose. Sinjye uri burote bukeye njye kureba muyobozi, uriya mwana ngende mufate mwiteho. Ariko si ubu mama Hirwa disi ubu ngubu ahari ameze ati? Ese amaherezo azaba ayahe? Ntuzacikwe n'agace k'ubutaha.